yigisha inzira ya demokarasi, uburyo bwo gukunda igihugu, uburere mboneragihugu. Muraho neza, twishimiye kubana namwe kuri uyu munsi. Twe nk'abayobozi tubashimiye uburyo mudahwema gufatanya natwe kwiyubakira igihugu. Muri iyi nama y'uyu munsi tugiye kurebera hamwe uko twagera ku iterambere rirambye kandi vuba. Twese dufatanije duhagurukire kwicungira umutekano, buri wese abijisho rya mugenzi we. Twitabire ubwisungane mu kwivuza n'umuganda, kandi habeho kubyarira kwa muganga ndetse no kuringaniza urubyaro. Inda zitateguwe tuzirinde, kandi duhagurukire kurwanya sida n'ibiyobyabwenge cyane cyane mu rubyiruko. Malaria nayo tugomba kuyihasha turara buri joro mu nzitiramibu ikoranye umuti, kandi dukora isuku aho dutuye. Turwanye ihohoterwa iryo ari ryo ryose, twirinde ko abana bacu baba inzererezi, buri mwana we mu muryango. Duhagurukire kwihangira imirimo dukorera mu makoperative, ndetse umuco wo kwizigamira mu mabanki tuwugire intego. Kongera umusaruro mu buhinzi n'ubworozi tubigira ibyacu, bizadufasha kwihaza mu biribwa no kurwanya igwingira ry'abana. Twubake umuryango uzira amakimbirane, maze twigerere ku iterambere rirambye. Murakoze. Sheri, wasoje kunywa icyayi? Nabisoje kare. Ahubwo Umulisa we yamaze kwitegura, yaba yagiye ku ishuri? Ntabwo ararangiza kwitegura. Haba habuze icyo, ariko mubwire nawe agire vuba, dore igihe n'amafaranga nako n'amasomo agire vuba. Kandi rero muze kugira umunsi mwiza, wibuke no gutegura mu rugo, si byose ndanakwizera rega. Sawa, urakoze. Yewe, mbega akazi, mbega amadokima. Ariko nanjye rero ngomba, ariko se nisubiraho ibiki. Iri joro harya natashye sanga hera saa 8, hafi saa 9. Cyanyira neza mba nagiteye umugongo, nkakibwira ngo akazi kaba kamere nabi. Ariko rero shani kumbure kwigira kwa Nyiragicari, atanga keya, ariko buriya shebuje ntabona abakiriya kubera keya atanga. Kiguha keya ukumva wahirarira. Uzi ko ejo nahageze saa 8 nadomotse akazi, ariko nageze mu rugo sanga saa 9. Reka ngende nere kwirwa muri ibi ngibi, n'ubundi nta munsi akazi kadakorwa. Kuva mu gitondo duhinga kugeza saa 3 twavugana. Uzi ko twabaye nka za kadahumeka. Gute se mugabo wa? Ariko nako kaje kayina ngakumbuye. Ako mugabo wanjye uzanyibuza. Ntabwo usiko bira bigori twahinze umwaka ushize ari byo byabashiye kwishira umwana ishuri. Ni nayo mpamvu rero dukomeza turi abahinzi b'intangarugero muri uyu mudugudu. Kuki rero ariko ndikumva mu nda nta kintu kirimo, shaka wanyaruka ukajya twujya kuntunganyiriza, nayo nasigara ntere y'intabire, ariko wanyarukira mu rugo witwa tunganye. Mugabo wanjye ndabikora rwose, ariko utambeshya iyo ntabire uyitere. Genda ndabikora, ariko wibuke ko umwana agiye kuva ku ishuri, kandi ntunganyirize na twatuntu nkunda, ndabizi ukunda kwibagirwa. Ndabikora rwose, musigara amahoro. Umulisa. Karame mama. Byuka witegura ugiye ku ishuri, dore amasaha yageze. Ariko mama nawe ubuse bwakeye byuka unywe n'igikoma ujye ku ishuri udakererwa. Waneguriye se? Nabiteguye byose, nabisoje. Mama reka nze mbyuke njye ku ishuri. Tera kwishiwe. Bite shaka ucyumamagara ariko abana bikigiye, ariko sha nta n'uburere mu kigira koko. Oya nageraga ngusuhuze, hari n'icyo nashakaga kukubwira. Urambwira wowe sha wowe? Umwana wawe bamwirukanye, amafaranga ufite ubwo uzayamaze iki kutita ku mwana wawe? Ubwo wakumva umpagarika mu nzira nkawe ukamagarika avuga ngo itera kwishingiye nabuze amafaranga y'umwana. Muri sase bamwirukanye, ninde wamutinyuka? Mbabarire kuba nkubahutse, ariko nagiraga ngo umenyeshe ko umukobwa wawe utajya umwitaho nk'umutangira amafaranga. Oya ceceka, umva mutangira amafaranga. Oya sinzi ahubwo, ariko ubundi harya ngo twe yakwisendesha ngo ninde uhajya witwa? Nje nitwa Mbonaruza, nawe utabizi.
ariko utazongera kunyubahuka. Eko shamba na ro ko niko nawe rukanka ugiye. Rugiye muri aho neza? Amakuru yanyu. Amakuru ni meza. Nozi ko kurukuhanya uragarukira. Uziko ubu koko itera kwishira amafaranga zayamaze iki? Kubona umwana we bamwirukana bakamusora mu ishuri. None se ni uri kwirukanyira kugira ngo ujye ko musubiza ku ishuri cyangwa ujye kureba itera kwinjira. Nyine impamvu ndagira ngo rwose ukora ibikomeye nubwo ufite amafaranga makeya ariko ukora ibikomeye ukita ku mwana wawe. Rwose ukora ibintu byiza ndagushimira. Mukomereza aho natwe turabemera mu mudugudu rwose. Muraho neza Foromo. Muraho neza mutesi meza gute? Ndaho. Ngiye gufata sabune. Murakoze cyane. Ariko ejo waragiye mu nama ko njye nari mfite gahunda yo kujya muri hamba umurimo. Gahunda y'inama twagiyemo. None se umuyobozi yawe yarigeze avuga uburyo umuntu yakubona kuri site uzi ko umwaka ushize ntibuze. Ntabwo yabigarutseho neza bitewe n'uko twari muri gahunda zijyanye no gutegura igihembwe cy'ihingwa, ariko ubusanzwe biri mu nshingano za komisiyo y'igihugu y'amatora kuko niyo ifasha abanyarwanda mu kwikosora ku ilisite y'itora no mu gushyira abantu bwa mbere ku ilisite y'itora bwa mbere bagiye gutora bujuje ibisabwa. Nta kintu gusa. Mbese ko hari abagore nanyuzeho bavuga ngo lisite y'itora ikosorwa buri mwaka. Ikosorwa buri mwaka, icyo usabwa we ni ukuba wujuje ibisabwa, uri umunyarwanda ufite imyaka 18 kandi indangamuntu byose ndabyujuje rwose. Uri ugomba gukurikirana gahunda neza ugasoza kuri lisite nta kibazo mu kagari kawe nta kibazo. Sawa turi kumwe mu uzi ko nashatse neza. Ibi biryo mwatetse uyu munsi noneho mwashizemo ikihe kirungo kari bwo bwa mbere mbibonye muri uru rugo. Ariko sheri ubu ngubu nibwo ubonye ko natetse neza koko. Ariko wa mugore we nawe uruzi kuko nakurakara buri munsi duhora dutera urwenya turi kurya, nibwo bwa mbere wabibona muri uru rugo nawe ugahita urakara gutya. Ariko se ubundi umwana we yavuye ku ishuri ryari? Ariko data wambyaye navuye ku ishuri nona. Mwize neza? Twize neza ubwo reka ngutere story. Uzi ko umwana wo kwahitera kwisha bamwirukanye kubera atatanze amafaranga. Amafaranga y'iki se kandi? Y'ishuri. Kose nzi ko ari umukire se yabuze iki kujya yishurira umwana w'amafaranga y'ishuri? Nanjye ntabwo mbizi. Harya ubundi weho narakwishuriye? Waranyishuriye ko tweza si bigora ukagurisha ugahita unyishurira. Ariko izo ni inshingano z'umubyeyi kwishurira umwana we ishuri. Karibu bosi wanjye. Cyarakoze igikobwa nkunda, rega wowe nkukundira ko nkigera hari bo wambonye karukama karibu. Uzi ko ingeze mu rugo cyanyira neza buretse kungezaho amaraporo y'ibibazo byo mu rugo. Ariko wowe hajya wambwiye ko witwa kahe kasina? Ngiye banyita Nyiragicari. Cyane Nyiragicari koko sha. Wewe rero iyo ngutekereje ndi mu kazi uri kubona amasaha nziye. Ndi kuyabona. Mpita ntaha amadoki mu bunyarambitse hasi by'akazi ubwo mba nabyibagiwe. Nta ikindi kinzanye muri aka kabari ni wowe. Nese bosi wanjye mwakiriza iki? Ariko ntukamvune koko ikintu unywa ntabwo ukizi, ntabwo urakimenya, ntabwo wagakwiye kubimbaza ko. Kandi nizere ko tusangira. Oya rega mba mfite abakiriya benshi. Genda unzanire nta kibazo kandi. Mana yanjye, sheri wanjye yagiye ku kazi. Ariko Imana imufashe. Amafaranga y'uku kwezi azaze neza. Wenda twarihira umwana amafaranga ku ishuri. Akabona gutsinda neza, akiga nta impungenge afite. Ariko twagura n'inzu, iyi ngiyi twabagamo tukayigira amanegisi, tukajya dukodesha. Wenda nabonera aho gucya nk'abandi bose. Kuri uyu musozi nanjye nkabemeza. Izi nzoga ndazinywa ariko ndazinywa.
ndazinywa izi nzoga ndazinywa ubundi umushahara ariko utinze no kuza nzaza kiriya gikobwa nzagisohokana ariko ubu ukibona ukuntu kiba kigenda kiyabyinisha